kuri wowe ibintu wakumva ko bishoboka. Twese hano ku isi ntawavukanye amafaranga, yewe ntawigeze ategeka azavukira. Ibyo tubona hano ku isi twese twabisanzeho. Ushobora kuba waravutse ukisanga iwanyu bakomeye cyangwa se ari abantu baciriritse, ariko nanone ntukihebe ugifite ubuzima. Gusa bisaba gukora cyane kandi ukamenya ko ntacyo wageraho utavunitse. Reka twe kujya kure, dufate urugero hano iwacu muri sinema nyarwanda. Bamwe muri mwe aba bantu murabazi kundushya, yewe bamwe ni inshuti zanyu. Ubu ubajije umwe muri aba yakubwira ko yatangiriye kuri zero, none uyu munsi batonze ibya mirenge. Reka nkubaze, waba ureba filime nyarwanda cyangwa utayireba, uyu mugabo uramuzi? Ese ni ukubera icyo abakozi be bamwita Daddy? Iyo wumvise amateka ye, niwe muntu wagerageje inshuro nyinshi bikanga, yewe ahungira no muri betting biranga, ariko ntiyacitse intege. Ubu uyu munsi afite abakozi barenga 50, kandi muri bo nta n'umwe ajya ahemba munsi y'ibihumbi 150 ku kwezi. Ngaho nawe fata telefone yawe ukuba ayo mafaranga yinjiza ku kwezi. Waraye urimo kurira inshuro nyinshi, wabuze ibitotsi kubera ubuzima buburimo gucamo. Hari aho wageze ukumva ibyawe birarangiye, yewe wumvaga wanabivamo, ariko ibyo byose birarangira ubuzima bugakomeza. Burya ayo ni amasomo y'ejo hazaza tuba turimo kwiga. Si wowe gusa, ibi buri wese yabinyuzemo. Ubu ushobora kuba uhise wibaza uti ibi n'abaperezida babinyuramo. Yego nibyo rwose. Uzumva ikiganiro yigeze gutanga igihe habaga ihuriro ry'urubyiruko mu Rwanda. Ubuhamya, imibereho ikakaye yanyuzemo, ntabwo byari byoroshye na gato. Ubundi ibi byose twirirwa dushaka nibyo twita umunezero. Ubushakashatsi buvuga ko umunezero ni ngombwa ku buzima bw'umuntu. Twese twumva ko bigoye, ariko ikibazo nta n'umwe ugerageza ngo byange ariko yabikoze. Ni iki kibitera? Buri gihe mu ntekerezo zawe wiyumvisha ko kubigeraho bisaba gukora ibirenze. Ukumva ko nukora akazi gaciriritse baraguseka, yewe watekereza no gucuruza ibisaba igishoro gito ukumva bidashoboka. Ariko turibeshya. None uzatinya kugeza ryari? Aha niho bavuga ngo gukira ni mu mutwe. Nawe reba uko ungana uko. Imyaka ufite niyo wagakwiye kuba ufite ayo mafaranga. Tekereza neza, ese ni iki ushoboye gukora? Ese ni iki wifuza kuzageraho mu myaka iri imbere? Bariya babigezeho ntacyo bakurusha uretse gutinyuka ugakora. Aha ukomeje gutinya kugira icyo ukora cyangwa ukagenda uvuga ngo nzagerageza ejo. Ejo hagera uti nanone ndabona bitakunda nzagerageza ejo. Ejo hakaba ejo koko. Ibi naho bitaniye no kwicukurira urwobo bazagushyiramo. Bizakomeza kugeza igihe bazagushyira mu mwobo utarengeje metero 2. Turirimba ngo aheza ni mu ijuru. Ese koko umukene ajya mu ijuru? Ubundi gukira bisaba iki? Ese ubundi birashoboka? Ni kenshi umuntu yibaza niba hari abantu bavukanye amahirwe yo gukira, abandi ntibayavukane. Ibi singiye gusa ubitekereza nawe nuko. Gusa ibi biterwa no kwiyumvisha ko bamwe hari urwandiko bandikiwe bakivuka, kuba warandikiwe kuba umukire cyangwa umukene. Ariko no kwibeshya. Kuvukira mu bukene si ikosa, ahubwo ikosa ni ukuzabusaziramo. Ugiye kureba itandukaniro riri hagati y'umukire n'umukene, wasanga ikibazo ari imyumvire tugira. Kuko abakire bo biyumvisha ko gukira bishoboka kandi bakabigeraho. Gusa abakene siko batekereza. Ubu uramutse ukoze nk'ibyo abakire bakora ntiwabigeraho. Yewe wazapfa udakize. Ariko ugize imyumvire nk'iyabo, nyuma y'iminsi mike nawe wakirigita ifaranga. Erega gukira si amahirwe y'abamwe, ahubwo ni ubushake tugira. Igitabo cyitwa Ubukire mu biganza byawe, iyo ugisomye usobanukirwa amakosa menshi bamwe bagwamo mu gihe bihangira imirimo cyangwa barimo gushaka icyo bakora kugira ngo biteze imbere. Yewe banakwereka inzira nyinshi wanyuramo kugira ngo ukore business yawe. Ubu bimwe ndimo kubabwira nanjye nibyo ndimo gukora. Natangiye inzira y'ubukire. Nawe urimo kumva iki kiganiro wayitangiye. Gukira bisaba igishoro gito,
kandi ntibisaba kuba umunyamahirwe w'igitangaza, ahubwo bisaba ubushake. Iyo usobanukiwe neza icyo ugomba gukora n'icyo wifuza kugeraho, ushobora no gutangiza duke kandi ukazagera kuri byinshi. Ikiganiro cyo nimenya ko